Akabuni. Kandi uravuga ngo ni akabundi. Akabunda ariko baravuga ibitavugwa. Ntabwo aravuga ibitavugwa. Mana yanjye, nanjye rero nkabunda ari akabunda. Rero wapi, noneho nakiyobewe pe. Aho. Wow. Abantu mugurire kabisa. Hano turakugura SP. Ndabaha nimero ya M-Pesa, ndakubwiye ngo Ibintu byose byari byakunaniye. Noneho uzakunanira ngo wabishoboye. Ukoye mu isoni, ukoye mu isoni pe. Narisebye ndakubujije. Naho ubugare. Ubugare. Ubugare nabwo murabunaniye. Ubushegu. Ubugare. Ubugare ni ubushegu. Ntabwo. Ubushegu nibwo bugare n'ubundi. Aya, ese ubushegu. Ubugare nko nyine nko. Muraho, muraho bakunzi ba Ndagano TV Show, turabashuje mwese aho muherereye, turabahobeye cyane, twari tubakumbuye. Rero twagarutse na za mpanga zacu. Ubushize twari twabasize ahantu tubabwira ko tuzagaruka muri part two, ariko reka mbanze mbiyegereze bongere batwibwire, bongere babibutse abantu bababonye bwa mbere kugira ngo bababwire amazina yabo. Ni karibu. Murakoze cyane aha turi kuri Ndagano TV, ni mwebwe abatubonye ubwa mbere. Amazina yitwa Bukuru Alice. Murakoze cyane abantu bo kuri Ndagano TV Show badukurikiye. Wenda hari abashaje baba baje uyu munsi cyangwa se batarabimenya, tuzi Esperance amazina, hanyuma dukorera kuri Ndagano TV Show. Abatarakora subscribe, abashasha mubikore. Kabisa. Baba share bameze neza. Na comment. Yego, tunashimira n'abantu bayikoze, barakoze cyane, ni ukuri Imana ibahe umugisha. Cyane kiwe sana. Ubushize twabataye mu nzira, rero tugarutse muri part two yo kubabwira ukuntu batsindaga nyine bijyanye n'umuco wacu. Reka tubwire abantu batazi gutsinda icyo ari cyo, wenda badukurikira, hari umuntu udukurikira utazi, wumva ijambo gutsinda ubwa mbere, utazi icyo ari cyo. Gutsinda ni umugore wese w'umunyamurenge iyo yabaga yashatswe yagombaga gutsinda, ntavuge ba sebukwe mu mazina cyangwa ikintu cyose cyenda gusa n'iryo zina. Ni ukuvuga ngo yatsindaga sebukwe na nyirabukwe na ba se wabo w'umugabo we na ba nyina wabo na ba nyirarume, ibintu byose, abantu bose. Ntabwo nyine bari bemerewe kubibavuga, nubwo n'ubu nyine ntabwo byemewe. N'ubu nyine mukomeze mutsinde, ni ikinyabupfura cyiza. Rero tugarutse muri part two, dukomereze aho twari tugeze. Ngiye kubabaza, igisabo babitsinda gute? Igisabo. Igisabo. Ariko noneho twacanganye, twacanganye. Twacanganyikiwe kabisa. Ese hajya ni ikihajya? Igisabo ni ikiretezo. Ikiresanyo. Ikiresanyo. Nicyo ndagitsinze kabisa. Dukomeze, isazi. Isazi. Uyu munsi noneho, ubushize mwaranze, babikuye. Uyu munsi noneho nabashoboye. Uyu munsi noneho nije nanga. Isazi. Isazi. Isazi ni ikirago. Isazi ni Atsinzwe. Isazi isatura. Ndagukopeje, nanjye ukivuga. Oya. Nanjye Oya. gusubiza. Oya. Niyo ni isatura. Ni isatura. Ntabwo ariko narenga kumubwira, ariko bavuga ngo isatura ni inyenzi. Oya, ni isazi. Isazi niko bayitsindaga. Isatura. Isatura. Njye nari nzi ko isatura ari inyenzi, niyo mpamvu nari mpakanye. Kujwenga kw'ikintu nyine. Kujwenga kw'ikintu. Kujwenga. Kujwenga nako bazagutsinda. Ndakurahiye, ndakurahiye. Kujwenga ni ukuyeyuka. Buriya no kurwenga sinacyumva pe. Cyayeyutse none. Kuba cyapfuye. Cya gihugu waduhanye pe, waduhanye. Uyu munsi Cya noneho ntabwo turi kubyibuka. Turabareba noneho ubushize mwaratwemeje kuvuga mwabinaniwe. Bananiwe. Gutema. Yego. Wasabye. Dukomeze isake. Isake, isake. Isake nyine, rusake. Urusake. Mm. Urusake nyine, rusake inkoko. Urusake rw'inkoko nyine. Intoraguzi. Aya yapana inkoko, isake. Yego. Ay. Urusake ni isake babita ngo ikira mva no kugwibuka. Tuwawibuka pipi. Ah, uruhazi. Uruhazi disi. Noneho ubu wapi kabisa, sinagwibuka. Dukomeze no gusasa. Gusasa. Kurambura. None rero twakimenye. Kweza. Kweza. Gusaka. Kwezi, yewe njye sinzi kabisa. Kweza. Kweza ko niba wahinze nyine ukeza. Ni uguhinga nyine none. Oya, kweza. Kweza. Guhinga no kweza biratandukanye. Nari ngize ngo mwumve nyine icyo ari cyo. Ngenda nyine ndabyumva, kweza nyine iyo umuntu yahinze nyine no gusarura. Kweza. Oya. Kweza ni guhinga ni kimwe, kweza ni ikindi, gusarura ni ikindi. Noneho kweza babitsinda gute? Wapi. Kwa pipi kiradutsinze naco. Kirabatsinze. Ayi, noneho uyu munsi kugaranzura. Niko bagitsinda, kugaranzura. Bagita kugaranzura. Kweza no Kweza no kugaranzura. kugaranzura. Naho kwera. Kwera ni uguhinga. Kandi no kubabwira uko batsinda kweza. Noneho kwera babitsinda Ni gute? ugusaka. Bagaje gusoma igitabo cy'umuco. Igitabo. Musubire mu kirambi muje kwiga Tujye gutsinda. kwiga gutsinda pe. Uravuze ngo kweza. Kweza ni ukugaranzura. Noneho kwera ni iki? Wapi, wapi, kiradutsinze. Kugaranzuka, kugaranzura, kugaranzuka. Ariko noneho ibyo ngibyo sinzi iyo Ko bivuye bikomeye. pe, kuko barava muri Kongo kweli ko bikomeye. Naho inda. Inda. Inda nyine. Inda. Inda y'umuntu. Izo ni ikibazo, inda ni iki? Cyane mu kirere noneho ndaseka. Ese inda ni ikira? Inda ni tuvuga gutya. Inda ni Ese ni ikira? Reka dutekereze. Uretse uzuduha umwanya. Nta kibazo. Tubaze dutekereze. Nimubwira ko mwakinaniwe nibwo mbabwira. Inda ni akaburi. Urakora bituko. Kandi uravuga ngo ni akabundi. Nari ngiye kuvuga akabunda, ariko baravuga ibitavugwa. Ntabwo baravuga ibitavugwa. Mana yanjye, none rero nkabunda ari akabunda. Rero wapi, noneho nakiyobewe pe. Idigi. Idigi disi. Ah, tugomba gusubira iwacu kabisa tukajya kwiga imico. Bwatunaniye noneho. Bwatunaniye Noneho none. ikindi mukinanirwa, umuntu. Umuntu usobanura umuntu. Umuntu nawe baramutsinda. Ayiwa. Bamutsinda gute? Umuntu baramutsinda gute? Umuntu ni ikiraro. Ese twavuga ngo umuntu ni iki? Eh? Ese umuntu ni iki noneho? Umuntu. Umugwanyi. Ayi. Twirwaneho. Twirwaneho turagira gute? Ndacyo tukimenya. Umugenzi. Yego Yego disi. disi. Ah, ariko mana. Yego pe, ni Kandi ibintu byose umugenzi, twari Yesu tubizi, we. ukuntu biri kutwibagira. Umugenzi rwose, ndacibutse. Mwana. Tugeze ku isabune. Isabune? Isabune. Ese noneho ko batuzana ibintu bikomeye. Isabune ni ikarabisha. Naza mbabwira mukambwira ngo murambujije, ngo nabasuzuguye, nabashyitsi bitoroshye. Hanyuma isabune ni ikijo, ay, isabune ni Harya ni iki? Kandi ndayizi, nuko gusa biri kunyibaga, ariko ndayizi. Ese isabune ni iki? Ibuke. Twahuka nawe. Ni igifura. Barangiye kuvuga ngo ifu. Isabune ni namaze simba nibuka pe. Turibagiwe pe. Isabune. Ariko nari nkizi nuko nakibagiwe, kirancitse. Biragucitse. Subira utekereze nyine, tekereza twumve. Kiburi kuza, nakibagiwe pe. Ikibweba. Isabune ni ikibweba. Igiki? Ikibweba ni nkaho ari ubwa mbere tumvise uyumvise. Oya, isabune nyine hari ukuntu nyine mba numva isabune, ariko Uzi kumva itsinda ni ikibweba. Nkabona kubimenya kabisa. Naho ijabo? Ijabo. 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 Ijabo, ijabo ni ihugura. Nubundi nshaka ndacabaga mu mugano, ni igiki ihuguru nyine. Oya, ese. Ijabo se ni iki? Ijabo se kigoni? Oya, ijabo. Cy'icumu. Ijabo ikiraro. Aya. None ni igiki koko? Ijabo noneho ngaho cyumve. Ineno. Inene. Ni ijambo. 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 Oh, handitse ngo ijabo, banditse nabi. Uko batsinda ngo ijambo nyine bakaritsinda ngo ineno. Ijabo niko batsi, ijambo ni ijambo. Ni ijambo. Oh, sorry. Ibyo ngibyo ndibabwira neza mwaba mwarimenya kubera ko ari mu Giswahili. Simbizi. Ntabwo zatsinda wabikuye. Naho kuryama? Kuryama. No kwirorosa. Yiroroshe ni ukuvuga ko ari hehe umuntu yiroroshe? Oya, ntabwo ariko bazitsinda kuryama. Ntabwo ari kwiyorosa. Kuryama, gusinzira. Ntawe utaniye nawe kuravuze ko kwiyorosa. Kuryama ni iki? Nari kukivuga. Ntabwo ndi kukibuka, ni ukwirorosa nyine. Kurambarara. Kurambarara. Kukibuka. Kurambarara. Naho kurenga? Tubaza utundi tworoshe. Kurenga, oya. None uyu munsi noneho murakuna amagufa. Kw'Imana, kurenga. Kurenga, kurenga nyine ukabona umuntu ararenze, ngo nguriya ararenze. Arahingutse, ararembereye. Kurenga. Pi. Kuminuka. Kuminuka. Kandi ibyo bintu hari ahantu batubajije, ariko pi byatunaniye. Tubonye tubonye zeru. 0 kabisa. Uyu munsi rero Abaha amanota. Amanota pe, duheze ibyoroshye pe, ibyo biragoye. Naho gukura? Shishamo duheze ibyoroshe. Gukura biroroshye. Gukura, umuntu wakuze nyine bavuga gute? Umuntu ukuze. Kuzamuka. Oya ye, bavuga yabyirutse. Aho. Wow. Abantu mugurire kabisa. Hano turakugura esipe. Ndabaha nimero ya Akira M-Pesa. Mungu, ndakubwiye Ibintu ngo byose byari byakunaniye. Noneho uzakunanira ngo wabishoboye. Ukuye mu isoni. Ukuye mu isoni pe, narisebye. Ndakubuje. Naho ubugare? Ubugare. Ubugare nabwo murabunaniye. Ubushegu. Ubugare. Ubugare ni ubushegu. Ntabwo. Oya, ubushegu bwo nibwo bugare n'ubundi. Aya, ese ubushegu. Ubugare nyine ese umuntu yabutsinda gute? Kuvuga cyane cyangwa Ni ubugare. Yewe, ubugare tubizi pe. Noneho ubugare situbizi. Ubushoreke. Ubushoreke bizi. Naho kugaya? Kugaya nabyo murabinanirwa. Kugaya. Kugaya. Kugaya, wagaye ikintu. Cyangwa umuntu. Cyangwa ukugaya umuntu, babitsinda gute? Ndakunaniwe cyangwa ndakugaye nyine, ntabwo ntuzi ubwira umuntu ngo ndakugaye. Nyine babitsinda, umuntu utsinda nyine yabivuga gute? Utavuga kugaya yabivuga gute? Ndakwanze, urananiye. Ayiwe. Banza ukire, banza ureke, wahagera uravuze ngo Ngo ndakukugaya. Kugaya. Kugaya. Ndakugaye. Ugaye nk'umuntu ubitsinze bavuga gute? Utabizi Kubera nyine. kuza wenda byari bigiye kuza bikongera bigasubirayo. Kuba nyine ngo ndakugaye. Wenda kuko nabwira Kugaye ikintu. Singushimye. Singushimye yani. Wari ugiye kugira ko nyine wabivuga neza mu nyito nziza. Singushimye, Simbishimye cyangwa Aya. Kunenga. Ndakunenze. Kunenga. Oh, umuntu uvuze ngo ndakugaye uvuga ngo ndakunenze. Aba avuze ngo arakugaye. Ndumva wakaga kwera. Kandi zabashushe. Kandi zabashushe bakwiye zabyanze. Abatubanjirije. Abatubanjirije. Bakakubiza yani. Naho kunyerera. Kunyerera. No gukonkomoka. No gutsirimuka. Aho. Gutsirimuka se ko turabitoye tubarije kubera. Amata noneho ntimuyananiwe. Amata. Amata umwerera. Twabajije pe. Umwerera Umwerera iwacu aho ndi sinohayoberwa. Gutereka. Gutereka. Ndabizi. Gutereka gusa kanyibagiye ku ko ndazumva mu matwi. Simenya kubivuga. Gutereka no ku ese bavugaga gutera. Ayi, ari we. Kanyibagiye pe. Gushingarika. Gushingarika. Garika. Gushingarika ariko noneho ibisakuzwa n'abiri nako ni gutsinda hajya. Biragoye pe. Birakomeye. Biragoye. Biragoye cyane. Apana bya bindi mwumvaga. Batubwira ngo twari dufite ubutesi. Noneho nyine bizadukomera. Naho umubiri. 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 Noneho batsinda umubiri. Umubiri ni nkaho bawufata. Ariko yitwa wenda mibirizi. Imibiri zo kuvuga ngo Ibihuru. Umubiri. Ibihuru. Oya, ibihuru cyangwa ngo uruhu. Uruhu. Ni igikora nyine. Ibikoma. Nase gusa ukwezi nk'umubirizi. Uba ati titukani. Nyo cyatunaniye pe umubiri nga Umwego. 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 Ejo sinari kukimenya. Wari ukizi. Naho ikibuga. Ikibuga. Ikibuga cy'inka. Ikibuga cy'inka. Ikibuga cy'inka cyangwa ikibuga cy'ejo cyose. Ikibuga nyine. Ntango wani. Ikibuga. Ni ikiwanja. Ikinama. Wari ugiye kukivuga no kutazi. Ikinamba. Oya. Ikinama se ni ikiraro. Wari ugiye kukivuga Wari ugiye kukivuga. ngo utekereze wari ugitoye wari wavuze gute? Narabivuze ngo ikinama. Inama. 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 Wari ugiye kubitora. Inama. Gusenga. Gusenga. None se ko abantu bajya batsinda gusenga? Kwiyiriza. No kwiyiriza. Oya, gusenga ni ukuri imbere y'Imana. Oya, none se watsinda kugwa imbere y'Imana? No kuvuga ngo ngiye gupfukama. None se gusenga asohoka yitwa amasengesho yitwa Yitwa amasengesho. Cyangwa amasengo. Masengo. Masengo ya. Masengo. Wavuga gute? Masengo, masenga. Wavuga gute? Wavuga ngo ugiye ndi imbere y'Imana. Oya. Oya. Ndi imbere y'Imana. Ushobora ngo imbere y'Imana. Biragira dutsinda. Guhambwa. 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 Noneho nanjye byantangaje. Guhabwa. Guhabwa. Handitse mboga n'imbaga baranditse nabi. Guhambwa. Guhabwa. Guhambwa. Nanjye ariko ntabwo nabyo. Icyo turacisha. Ibyo turacisha tukansurinze kabisa. Oya wasaga kihawe. Dukomeze Kera byabaga bikomeye, bakaza no gusaza. Gukecura. Ngo gukecura, ushobora ngo gusaza. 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 No gukanyuka. Oya. Si gusaza ni gusaza. Umwana we urabona n'amafaranga, iyo part two yaje ifite umutwe munini. Nta ufite umutwe munini cyatunaniye pe. Kudabagira, kudabagiza, nanjye ngo kudabagiza. Twakimenya ibyo. Kudabagiza. Kudabagira cyangwa Kudabagiza. kudabagiza. Gusaza ngo ni ukudabagira cyangwa kudabagiza. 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 Naho kuremera. Kuremera. Ikintu kiremereye, kuremera. Kunama, gushikama. Aho bagukomera amashyi kabisa. Amaganga nawe murananiwe. Amaganga. Amaretezo. Amaretezo niko jo. Nibyo. 10. 10. 10. 10 noneho ni igiki? 10 kubara kugeza 10, 10 nyine, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 10, 9, 10, 10. Ese ko umuntu yagarasiye ko witwa 10 cyangwa 10? Macumu. Macumu, macumu. Macumu bavuga ngo ni bava 10, se bavuga ngo ni ayi yewe njye sinabeshya pe, sindanumva n'abantu batsinda 10. Njye narabumvise byose. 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 Ntabwo byose twari kurimenye. Iryo ngiryo iryo. Naho inkoko. Inkoko. Inkoko iriya bagiraga bashyira, nimba ari umucencuro, nimba ari inkoko nyine, ese bagira Oya, iriya yo gucenshura ni urutaro. Ni urutaro, inkoko nyine niriya inkoko iriya. bariraga bazanaga amasahani bagaburiraho abagabo. Oya, inkoko bayizanaga, urutaro niyo twariragaho. Niyo Twarira. nkoko. Utaravuka habaga inkoko. Nga inkoko. Tuyaducitse. Cyari muzi imbohano. Imboga. Imbeba noneho ni mwinani. Ayiwe, imbeba. Ntarambye. Ah. Bibaye. Ntabwo yibayemo. Abantu bamukandira akanyenyeri. Abantu mukanda M-Pesa. Ugiye kuvuga ngo umusaza wanje. Kandi ndakizi mukaka wanjye. Mushinja wanje. Ah, mushinja wanje, mushinja wanje kabisa. Nari nkizi rwose. Nubwo Amakuru. Nari nkivuze amafoto, ariko nari nkizi. Amakuru, imyasi. N'imyazi. Oya. Amakuru, imbarira. Oya. Kubarira. Mbarira. Amakuru nyine ijana, amakuru wamwe bivuga nyine mu bwinshi nyine, amakuru bivuge mu bwinshi. Ibikuru. Amakuru. Nari kandi mbere wari ugiye kubivuga. Amakuru, buretse baza uduha umwanya utekereze. Amakuru, imyasi. Oya, si imyasi. Ni inkuru nyine. Oya. Ntabwo uba usinzega inkuru n'amakuru, urumva uba wayavuze. Amakuru. Kuvuga bitavugwa. Amakuru ni impunzi, ni nko kuvuga ngo wabisinda ngo amakuru. Kiracitse. Amabagwa. Oh, amabagwa. Yes. Yewe. Bakaba ari bakomeye. Ariko mwagerageje, reka dukomeze. Imana. Imana. Ni Yesu. Imana, ukuntu wa munsi twabisubiyemo cyane, mujye tugira umuco. Yego yewe, kandi naje ndazi ukuntu twasubiyemo Imana. Ay, Yesu, ariko Mana niba ari hari ukuntu nyine twaza tubisubiramo cyane. Imana njye sinzi kabisa. Oya, njye ndabyumva ukuntu twaza tubisubiramo nyine. Ay, kanyibagiye pe. Inshanyi. Inshanyi. Nabyibutse. Dukomeze. Kazi twagasubiyemo kabisa. Imitego. Imitego. Imigozi. Imigozi ariko indi. Imitego. Bene. Y'imbeba se. Imitego, hari imitego, hari umuntu ufite nk'ibitege bitwa ba bitege. Oh. Imitego. Cyangwa ni Nyine ni ibitege. Oya, nasa ngo uvuga ngo ibitege kandi. Imitego, hari imitego bategaga batega impyisi. Hatega inyoni. Batega inkware. Niki imitego wapi jo? Insobane. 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 Naho kuganga kw'inka. Kw'inka. Hey. Si ukuva nyine ngo inka yabanze. Babitsindaga gute nyine? Oya, yego, hari ukuntu babisindaga ko ceceka reka ndakibuka hari ukuresa. Niko jo. Oya, ahubwo kuraje ku maganga. Kuraje ku Kuraje ku maganga. maganga niba haje kuvuga kubera ko ari amarebe, nimba ari amarebe. Amaresa. Amaresa. Kuganga none. Kuganga no kugira gute we, turabitsinze. Cyatunaniye. Guhombora. Guhombora akumana kandi barakutubujije. Noneho ikindi tugiye kuzaho kiroroshye, umubirikira. Umubirikira. Kandi twarakitubajije naco, hari ukuntu twagiye tugisubiramo pe. Umubirikira ntabwo muzi. Umubirikira. Kira wa wundi bashiraga mu ijerekani bagiye kuvoma amazi kugira ngo amazi atameneke. Ikirongwe, kuronge, Ikirongoresho. Umubirikira bawushyiraga no mu gisabo bari kurongera amata. Ni ikirongoresho. Oya. Oya, n'impuze ni Bashyiraga mu gisabo. Bashyiraga mu Bashyiraga mu gisabo, gisabo, ntuzi no ni kira Imana we, kandi aka kantu barakatubajije pe, ni ukuri kw'Imana. Umukeya. Tituka. Ntabwo zituka. Seme aba bantu bicaye aha ngaha hirya ya kamera ubundi bodusoma. Ntabwo tubona amazi umuriro. Mukatwara. Barabasohoka imbere ya mwarimu. Mbere Ariko mama kutazera. nazo dutazame bakuberekera ibintu batubwira aho uriya mu masoko dutumbira batubwira turavuga iki. Rero ntakibuka. Njye naciro. Ese hajya umuntu wakoperaga bamukoragaho amafaranga 5? 5 cyangwa hari igihe bamucira mu gipapuro. Bakamaguha 0. Cyangwa bakaguha 0. Ugataha. Cyangwa bakagucira igipapuro nyine bakaguha 0, none natwe Umubirikira mwawunaniwe. Twabunaniwe. Umubuganuzo. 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 Naho inkima. Inkima, intaramzi. Intaramzi ni imbeba. Kandi kuba baretubwiye intarutse. Ariko nyirakunyitiranya intarutse n'intaramzi. Ariko nari nkizi inkima ariko twabisubiyemo. Naho kabiri. Kabiri kombi. Kombi, none nashaka nari nkazi. 20. 20. 20. Kombi 20. N'ukuntu icya mbere gushubije neza birenda kumera kimwe. Kabiri ni kombi 20. Kombi 0. Yombi. Mirongo yombi. Mirongo yombi. Ariko yewe, ariko ibintu birakomeye. Ibintu byo gutsinda byari byiza cyane. Cyane. Wasangaga abantu bagatsinda, baraba bagatsinda n'amazina. N'amazina. Tuvuge niba soko yitwa Bukuru, ukamwita Buhamu kandi rikaba rimufata. Byaba ngombwa n'abandi bose bakarimwita. Ba Buhamu, ba Bunzinya. Nk'abakobwa ba nyabarobanurwa. Ibyo biroroshe, ariko ibi bindi bya kera. Ibi biroroshye Ba Gatabana. Ba Gatabana. Abahungu. Abahungu. Biroroshye ibi ngibi, ariko ibi bindi byose ibi bindi Ba biroroshye. Sebananda. Ari ba Nyakagabo, ba bari Sebanyandagiye. Ba Nyakananda. Ba Byabagabo, Byabananda. Byabananda, uretse umuntu bihamagara umuntu ngo byabananda, ngo Cyane. byabananda. Kandi rikamufata kumutsinda. Hari n'abo rwose, urabona ko kwa kundi ubyara umwana wenda bakamwita izina rya sobukwe, ukamwita muzehe kandi rikaba ari Kandi rikaba ari mufata. Akamuha muzehe muri karitsiye, n'abandi bana bose bakamwita muzehe. Kera nazaga mbyumva hose, uyu mwana ungana gute kuki bamise muzehe? Bikancanga. Naho kumbe ni ukubera ko nyine yatsindaga sebukwe atamuvuga. Hari undi mama ngo yigeze kujya ku ishuri ry'abana, ngo yanga kuvuga nyine umwana yagiraga izina rya sebukwe, yanga kubivuga. Baramwinginga, baravuga ngo se ngo iyi nka itabyaye ikimasa ngo ibyara iki? Ngo aha, ngo iyi nka itabyaye inyana. Inyana ibyara iki? Barambwira ngo ikimasa, ngo mukagere gato akamasa. Bakubwira gato ngo akamasa, gusa kwereka akamasa. Ngo nuko rero ngo kamasa. Ngo kamasa. Izina Bakabwira gato cyangwa kamasa cyangwa nta? Noneho ni ikimasa, iyo itabyaye inyana ibyara ikimasa. Arababwira ngo mukagere gatoya. Akamasa. Akamasa. Ariko abantu kabisa, abantu b'iwacu kabisa Bararegeye. bari baregeye kabisa. Bari ababyeyi. Ari ababyeyi kabisa. Nubwo biri kugenda bisa nkaho bishira, ariko byari byiza cyane. Byari byiza pe. Byari byiza cyane. Rero tugana ku musozo, turabashimiye abantu bose mudukurikiye. Mukomeze mudukorere subscribe, sharinge, comment, mukande utuzogera kugira ngo ibiganiro nibizaza biza muza mubibonera ku gihe, mutarinze kuza gusakinga ngo murebe ko hari ikiganiro cyasohotse. Mugende mukande ukazogera tafazari. Tafazari. Turabasabye. Turapfukamye kabisa, mudukande subscribe, mudusharinga ibiganiro byacu. N'abatarakanda subscribe mukande kabisa. Cyane mukande rwose. Abashyitsi, ndabizi ko abashyitsi baje. Abashyitsi ni benshi batubonye ubwa mbere. Batubonye ubwa bakore mbere, subscribe kandi kabisa. Tuzakomeza tubagezeho ibintu byiza ntibizatubirane irungu. Murakoze, ciao ciao. Bye. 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 Bye.